sebe rejim bosurum sebe rejim. Ne? Ne? Să cum mână, oameni, numai care a rămân musar. Rundul musare. Voi nu vă agăna. Nu, eu aici am așa, mă las. Vă unară cu Gicongo. Să gândi tu a fugat de cuzul cu anul ăla, nu vă rost, pe Gicongo. Rămâne la cabri noi, am apucat un jambon, iar i-am bun. Cum vine de obicei, nu s-a zărit. Nu s-a zărit, nu s-a zărit. Mă apucat la cu telefonul, cu telefonul, nu voi era info. Prin timpul nu s-a zărit. Oia, nu s-a zărit, urașa. Surașa, ce? Da, da. Ce s-a petrecut? Ce? Abun ce ce acord? Da, de, da, de. Abun. Cum ce nu? Se, un musore, un musaza, un gahuja care a venit. Cap, de ora, muia na cap. Are ea, are un copa, a fost de bine. E ca tu ce ai văzut de bine. Dar avem ce? Tu am bătut ei doar. Dacă tu îi cunda nere, zăvul nu poți fi jurat. Am avut banat cu tine. Tu zici vorere al poș. Eu borero. Ce cu roane?
kubyumva ubwo ni mu bwanyu uri buze kwikemura uko mubigenza sindi ariko ngiye wanga amazina yawe none se wambwiraga ngo nawe ndagukobwa ugira oya ibintu ntabwo byena byemeye kuko ugenda umpa amahoro sibyo byemeye umunsi birasa gukemura genda umpa amahoro nibyo byo ntabwo nabyemeye nanjye niko yambwiye oya genda tubyihore birangire sibyo gekera mu wanjye nta mugutanze igenda nanjye byangiranga nanjye mu wanjye none sibwo ngo turabigenza tukemura icyo cyo akage ntabwo uhitamo yene ngo nimba nkuvuga ngo nimba rukurwa mu Rwanda nimba mugira ute uko mubigenza ntabyo uko ubura uraza kuba yakubise undi niho niho urabona umukunzi wawe kuko yashobora no kumva mu gihe bibaye ngombwa nyine nakubwira nta wambonye njyewe nakenera kumvikana nawe simbishaka simbishaka nagiye ndabyumvira nanjye simbere simbishaka narabutanze njyewe nanjye sindi muhabwa nawe narabutanze ikiza mwakumvikana twumvikane se iki kintu njyewe numvikane n'iki nawe ejo mutanangomye se numvikana nawe iki njyewe ntabwo nshaka kumvikana nawe uko ubigenza ni ubizi kuko nyine nta ruhande ndiho Nemeye. Ariko ntacyo uko birangira ndabyakiruka kuko nge ntandaye umujinya mfite rwose. Kantegereze numve ikivamo uko byagenze. Nawe reka nkubwire. Sizajya gukora n'uriya mukobwa. Ariko si. Kandi undi mukobwa nzajya gukora nawe. Njye nahisemo. Wahisemo se wowe uhitamo abantu barwana gusa. Ntabwo ndi mu byo ugenza byihangana. Nibyongera usanga. Tuzajya twirangira. Mugaragara. Urumva ariko nyine curuka gato. Ariko njye mba ngira ngo ni mbere. Yesu mbere amukunda mwe mwarahuye. Kwishuye. Yesu turihe. None se ni. Yesu uratwarigana. Mbese mbangirega ariko wakunda uri kubona umuntu ameze fat. Kami mfata backup kugira ngo ejo. Ariko nyira navuze reka mbishyire ku mugaragaro. Byose tubishyire ku karubanda tubicocere habona. Aho kugira ngo ejo se yuza kudufatana n'aho turi kumwe. Ariko niho kiriya gakobwa niho ngiye kukabona. Oya ariko nizere ko utamwangije. Nta kintu namukoze. Ariko nongera kubabona. Ariko ujye urimenye nyine kuko urumva umaze kugira abanzi benshi. Benshi cyane ariko. Reba uriya musore w'umusaza. Reba uriya mukobwa. Eh. Afite abanzi benshi. Nzabigaho. Ariko reka twikundanire bizira uburyarya nta kuzongera kukubangikanya n'ubuzima. Ndiyubare turekera ndumva byo bigize ngewe ndacyari na hano ko hari umuntu uza kundeba nyine ntegereje ubwo sinzi uko tuza ubwo nabindi no kuri telefone ahubwo ndumva twananiye twa